Hello ku bafana bacu, twongeye kugaruka uyu munsi kwa gatanu mutagatifu. Twizera ko mwese aho muri mumeze neza. Wa gatanu wa Pasika, twe tuba tugarutse mu bintu byinshi cyane nkuko muri kubibona. Tugarutse muri bya bintu byacu muzi mwese, betting prediction, ku betting nkuko babizi. So hari ababetinga dukoresha uburyo bwinshi butandukanye mu kubetinga. Hari abakunda gukoresha za 1xbet, hariyo muri kubona hano nanjye kuri screen yanjye. Hari n'abakunda gukora ziriya bakoresha za Premier Bet, Hollywood, ni nyinshi cyane. So yewe rero iyo nkunda ningi ya 1xbet. Uyu munsi ni tariki 18 z'ukwezi kwa kane. Hari amakipe, hari prediction, amakipe atandatu mbazaniye afite ama odd atatu yizewe 100%. So mube hafi tubikore kandi tubikorane. Ibyo tubikora ku bw'urukundo no kuba tuba dushaka gushakira ku mpande zose. Kavuga ati business ndayikoze, ariko reka ngenda kandi kantu nkora kagenda wagura ibikorwa gutyo nyine. So mu gutangira murabona 1xbet, dukoreho ifunguke. Asaba gufungura lockinga, aba ndayifunguye. Tugakomeza irimo locking ifungura nuzo zose, ama settings yose. Murabona hari amafaranga namaze gushyira hano hejuru ngaya 21 hano ukamenyesha ko guteranya hari amafaranga yashyize 21. Gitoko n'ama match abari live dore ngiza Luton Town ku 85. Luton ifite igitego kimwe ku busa, yasuye Derby County. Kazo kabona hano muri ATP Munich barimo barakina nabo Alexander Zverev marakina. Bakwereka hano mu kanya nimugoroba saa 3 Espanyol irajya kwa Getafe. Nako Getafe irajya kwa Espanyol nkuko bigaragara. Ngiyi Stade Rennes mu Bufaransa irasurwa na Nantes. Ibintu nk'ibyo ngiza Santa Clara. Ibintu byose abagura. Turakana naso muri menu kugira ngo dutangire dukore agapari kacu. Tukanze hasi turagiye. Kanda hano kuri match, hano no match zose ugafungura, barakwereka football umukino magana 300. Natwe tugiye gushaka match z'uyu munsi. Kanda kuri akantu kameze nk'agacuma kareba hejuru kano ugakinjira, ugahitamo ko ushaka match zitangira saa 9:15 n'ibirangira saa 5:55. Agatwaga ngo ni match zinga bana basaba twereka. Dore hano mu Bwongereza rero Championship mu cyiciro cya kabiri cy'Ubwongereza. N'ikipe ya Middlesbrough ntabwo ayireka, iraza gutsinda. Ukamanuka hano hasi kuri Sheffield, dore Sheffield United. Sheffield iri mu rugo kandi afite amanota meza, ariko kugira ngo tuvange iraza gutsinda ashobora no kunganya nka kimwe ntiwamenya neza. Reka tuvuge yuko iza kubona igitego kimwe over 0.5. Ni match ya mbere. Tugata tuyivaho tukagenda twimuke tujye muri Espagne, turebe niba hari ikintu twavanayo. Turebe Espanyol irakina na Getafe. Ukavuga ati Espanyol iri mu rugo yitwara neza, Getafe yayisuye, naho ntabwo bapfa kuvuga ngo uyu ngaratsinda uyu ngaratsindwa. Bimeze kuri baravuga ati ibitego bibiri baboneka muri match over 1.5. dore nga katushiraho tukikomereza. Tugiye muri mu Bufaransa. Mu Faransa amakuru magufitiye nuko ikipe ya Rennes iri busurwa na Nantes, kandi Rennes mu rugo nta muntu ugipfa kwava. Nantes nayo irakomeye, ntabwo dushaka ko ari rimwe cyakunganya. Bavuga ko Rennes itsinda cyangwa bakanganya. Tumaze gushyira amakipe ane, tugeza mu odd 3.
uko bigaragara dore ngibi tumaze kugira amakipe ane amawodi 3 1 2 3 4 so rero ibi ntabwo bihagije twakomeza tujye muri Portugal bite birangira ahantu hari amakipe akomeye kareba FC Porto mu rugira tsinda Famalicão naho Sporting Club de Portugal irakira Moreirense Sporting hano ikubiye ubusa abantu benshi ntabwo mukunda ibintu biba bikubiye ubusa gutya rero hano tuzi ko bango Sporting iri mu rugo iraza kubona ibitego bibiri Sporting mu rugo iraza gutsinda ibitego bibiri ngo tukaba twakwikomereza tujye muri Turukiya Galatasaray ishaka kubiri gukina amakuru ndayafite dore ngiyi kandi nakubiye neza katuyishiro kiza gutsinda straight win noneho twimuke tujye ahantu muri Saudi Arabia hari amakipe abiri ndi gushakayo reka nze mbereke Al Ahly Riyad Mahrez Ivan Toney ba Mendy urabizi iyi ngiyi ni gutsinda win straight Al Nassr ya Cristiano hanze ntabwo umuntu ajya apfa kwizera cyane rero reka tuvuge yuko ihaza kuboneka ibitego bibiri nkuko twavuga Al Nassr mu rugo ntigipfa gutsinda reka tuvuge yuko ino match iza kuboneka ibitego bibiri noneho dukomeze yo muri Ukraine ndakeka ari basigaye muri Ukraine bari he ngo twuze amakipe 10 hanyuma dutegereze kurya yacu Ukraine Premier League ngi nayibonye ngi Dynamo Kiev iraza kwakira Obolon Kiev Dynamo Kiev iraza gutsinda so amakipe 10 ngaturayaguje hano hasi mu karo gatukura amakipe 10 kafungura gutya amakipe 10 afite amawodi 13 n'ibice 823 nubwo takanda hano kuri beti hano nafite amadolari 21 no reka dushira amadolari 6 kugira ngo tuze kureba ukuntu biri bugende kandi ko uri bujye gutugira amadolari 3 tujya amadolari 82 gata wemeza bet hano bet process successfully reba noneho ukuntu kameze akantu kacu kagaragara neza turenga ko twamaze gaterekaho rwose successfully basabana do cash out y'amadolari 4 n'ibice 5 ubundi bamara gukora ipari bagahita bagwa cash out ujye umenya yuko muri software zabo bamaze kubona ko ushobora kuza kubarya batagwa cash out yuko zipari bakabona muri software ewana nta kintu uri bwibona akabona ushobora kuza gushya ntabwo bagwa cash out ariko uje nuko ripari ukabona basabwa cash out bro ujye uvuga ati ewana ni nshabira bari umwaka so ipari umunsi rero ko tuyikoze so mujye mugire vuba mushyiraho inshuti zanjye bavandimwe ibintu bite birangira so murakoze ya turagaruka mu kanya tubaha ipari y'ejo kwa gatandatu so asante